ikinamico umunsi bamubaga nge nawe twagize icyizere ko agiye gukira wemaza aho gukira birushaho kuba yewe baraga none yaruhutse damare komeza wihangane rwose ayiwe ayo ni yiruhukire babaye ariko suba nsizeho kuko ayiwe anzuze Francis agusize kuri iyi si nyine kandi usigaranye inshingano zikomeye zo kurera umwana wanyu w'umukobwa ayiwe rutayisi rusizeye umuryango wawe utarigeze nkunda ihangane nuko nari nzi kuzakira tukavino tukajya kuba ahandi hantu nk'uko twari twarabisezeranye rutayisi ubu byo muriye ni ibikigo damari wakwihanganye kuko uragira ngo umwana wakumve ko kuvuga aya magambo arizi ko banyirasinge batigeze bankunda Francis ubundi bazi ko bigiye kugenda nubwo umugabo wanjye yubatse hano iwabo twari dufite gahunda yo kwigendera tukabahunga none arahansize Francis asize hagati yabo we ndabizi mama nigeze kubasanga mu bitaro bagukuka kandi rwose naranabibonye bose ntawakwikozaga ntawe Francis twamenyanye kuri uyu burwayi bw'umugabo wanjye twaganiriye ngo umenye uwondi icyo nakubonyeho ni uko uri umugore mwiza Damari warwaje umugabo wawe igihe kirekire urihangana cyane niyo yakubwiraga nabi kubera ibibabare yari afite ntiwamugaragarizaga ko ugize ikibazo warihanganaga kandi ukamwumva ntiwamuvuye iruhande n'umuntu utamwumva nubwo wabaga unaniwe ntiwigeze ubimwereka warihanganye rwose sinari kubimwereka kandi ababara kandi yarankunze arabinyereka angwanira ishyaka ubwo bene wabo bandwanyaga mbese bari bafite umukobwa washaka kumushyingira ntiyabyemera kugira muri ubu ngubu rero barandwanya ngize ibyago kutayise yarankunze ambera umugabo aba mu mwanya w'ababyeyi ntigeze ayiwe ihangane Damari ihangane rwose ndakubona Francis karame Damari si ureba uyu ni imfubyi itarigeze umubyeyi ndakumva urababaje nakuriye mu kigo cy'imfubyi igihe kiragera haza ababyeyi barahankura bajya kundera ariko ngeze muri urwo rugo ndakubitiga kuko abana babo ntibanyakiriye nk'umuvandimwe wabo baranyangaga bakabinyereka aho kuba umwana mu bandi mpinduka umukozi wo mu rugo uyu munsi nkiga ejo ngasiba nageze aho mbona ntibizakunda ndabatoroka njya gushaka akazi ko mu rugo dore ko n'ubu ariko nakoraga batanampemba aho nagiye gukora rero niho namenyanye na Rutayisire ku mpamvu ubuzima bwawe bubabaje cyane Damari niko bimeze Francis navukanye umuvumo ahari kuki koko mana kuki urwaye umugabo wanjye wankunze akanyitanira Rutayisire yazaga kwigisha abana baho nakoraga nimugoroba akabona uko bantuka akazi kananiye kuko kabaga ari kenshi pe aho hantu bagiraga abana benshi bakanahora n'abashyitsi nuko niko kongerera impuhwe arahankura anjyana kwa nyirakuru anshyira mu ishuri ntangira aho nari ngejeje ubwo naturokaga ba babyeyi bankuye mu kigo cy'imfubyi nirakumva mama iyo neza yangiriye yatumye mukunda urukundo ntashobora kubona icyo nabigereranya nacyo ubwo narize mba umuhanga ngatsinda pe nawe akamenyera ibyo nkeneye byose nyirakuru yambereye umubyeyi mwiza gusa ntiyatumye mwitura kuko ngiye kurangiza ayisumbuye yarapfuye icyo gihe Rutayisire yari yarahagaritse kwigisha yaragiye kwiga kaminuza akiyirangiza
nibwo yagiye kunyerekana iwabo mba ntangiye urugamba muri iyi sisi iwacu Damari uwagukunze akakwitangira yigendeye kandi natwe tugihumeka igihe cyacu kizagera tumusange ubu buzima bwanjye bugiye kuba ubuhe kuko Francis njye n'umwana wanjye tuzabaho gute muri aba bantu Damari ibyo muretse kubitekereza tuza tuzashaka umuti mbabariye kukugura nkubwira ibyanjye byose oya nta kibazo kandi nta handi unzuretse kwa muganga kandi warakoze cyane wambaye hafi Francis mu burwayi bw'umugabo wanjye Imana yarakunyohereje nk'umurinzi wo kumva hafi kuko yari izi ko nta muntu ugira muri uyu mujyi Damari ubu njye nawe twabaye inshuti ibyo nakoze ubifate ko nabikoreshejwe n'ubucuti kandi inshuti zibana muri byose mu byishimo no mu mibabaro Francis nkwijeje kukubera inshuti nziza urakoze cyane Damari nanjye aho uzankenera hose uzambona Ndiguruguyemo umwana wanjye urugo rwawe se yewe abakozi barwamo nabonye batagira amategeko abagenga nk'ubu bigendeye kandi iyo bahaba bari kugushakira icyurya rwose Ewe nta kibazo mfite kuko kuma wanariye mama umva wariye kasirabo umwana wanjye ntugomba gukomeza kubaho gutya urashaka ko mbaho nese mama imyaka ibaye myinshi rwose mwana wanjye wisiga ukisanga ubu iyo ugira umugore yari kukwakirana ubwuzu akakwitaho akaguha icyunywa n'icyurya narengeze ngo ni ikintu ugiye kuvuga rwose ubwigunge bwawe burambabaza cyane mwana wa imyaka ibaye myinshi rwose ukwiye kugira icyo wibwira hari uwo wambonaye se ngo ugende umumbwirira aze wamugane ko ubwigunge burambiwe imyaka cumi n'ine yose nisiga nkisanga nsuko umwana wanjye yarakuze atangiye kaminuza ubu nta kiguye muziko rwose koko sinakomeje mwana wa wanyemerera se nkakurambagiriza ntabyemera kuko njyewe umwanya narawubuze mama bindekere mwana wa abakobwa barahari benshi dusengana kandi nta n'umwe wakwirengeshwa yakubonye kubera ikize mama ntabwo uzi ko ari umukobwa uwo ari we wese wapfa kwemera umugabo wapfakaye ndakubwiye ngo bindekere gasira mfite umukobwa mwiza w'imico myiza wubaha imana aranankunda cyane amfata nka mama we ubwo si umukobwa ushaka kundangira musengana kubizi ko njye ninywera agahiye ubwo bizahora kuko mama muzumvikana uko mubana ukanywa cyangwa uzanakara iki ariko ye si wowe unyemere ko ugiye kundambagiriza rwose ubu ngiye kujya nkwishyuza amanywa nijoro ntuzarinda kunyishyuza mwana wa kuko umukobwa ndamuzi w'uburanga w'ikimero kandi usenga akubaha imana n'abantu nzi neza ko atazirengeshwa umugabo nkawe urifite mama niba ari uzakurikira amafaranga rwose uzamureke oya se kuko ndashaka ko dufatanya ubuzima akamenya ibikomere byanjye akamfasha kwiyakira akanyitaho nkamwitaho kandi akankundira umwana yewe n'ubundi uwo nshaka n'uzagukunda agasira akagukundira umwana ariko uramwita umwana ukagira ngo yagwa mu ziko yewe iriya ni inkumi ejo bundi bazaba abana mujyanye urabizi umwana wanjye arababaye bihagije ndabizi aho kugira ngo hahaze rero umugore utazabana neza ari umukobwa wanjye numva ntamureka rwose ubwo bwigunge nkabubamo ntacyo bumwaye pe ariko umukobwa wiga muri kaminuza we ntabura gato ngo ajye mu rwedi urebye n'icyo nifuzaga kumushyingira nkabona gushaka umugore umwana wawe waramwitangiye bihagije mwana wa rwose umugabo upfakara akamara imyaka nk'iyo umaze ni umwe ku ijana agomba kukumva rero nawe uri umuntu kandi ukeneye kubaho neza wishimye uramenye utazabwira umwana wanjye ayo magambo mama yego mwana niba ngombwa nashimye uwo mukobwa uzanyereka nibyo uzabimwibwirira urumva ndabyumva uburyo nzabimubwiramo si byo nabyumvishe mwana wa humura ntabwo uzibeshye rwose humura rwose fata umumeze cyane jade ndakwinginze ariko ikomeza kureba niwe mutoni
isaha yose agira amahirwe ugasinzira none wicurira koko bibarira jambi tabizi ubona kwiciye gahunda nyinshi aya nta kibazo niwe muto nta kibazo rwose nta gahunda n'imwe yaruta inshuti twakuranye ariko ririhangane ubuse nzakwitura iki koko iyo nakugira umenye imodoka zari ku ngonga uratuje noneho se ngo mbwire icyakubabaje ngaho mbwire icyakubayeho rwose cyagenze gute Janvier aho wankwiye nari nahajyanye na papa na nyogokuru yego nuko ngiye kubona mbona haje umukobwa arangije ahoberana nabo aricara maze papa arambwira ngo ni fiance papa waba afite fiance hanyuma se ko mbona bigushimishije ntumbwire ko aribyo byakubabaje niwe muto byambabaje nyine ni gute papa azashaka umugore mu rugo rwa mama none se mama wawe aracyariho ngo uvuge ko wamuharitse ni ugutekereza koko Janvier nawe ni gutyo utekereza narinzi kunkunda none ushyigikiye ko papa ashaka undi mugore papa wawe akeneye kubaho niwe muto akabaho afite umwitaho akabaho afite umuntu umuri hafi urumva ubuzima bwe bwaramushaririye cyane kugira ngo ukuru ugere aho ugeze iyo mbawe rwose ibyo byari kunshimisha cyane uri kumenya nikunda cyane Jambi kumva papa wanjye ari uwanjye jyenyine nta wundi muntu nshaka ngo dusangire urukundo rwe urwo warukeneye rwose yararuguhaye niwe muto papa wawe yakubereye papa akubera na mama yaragukunze aragutetesha ntiyashaka undi mugore ukiri muto ngo hato hatagira uguhungabanya niwe muto yivukije gukunda no gukundwa kandi yarabikeneye pe wirira niwe muto wirira rwose kuko nubwo papa wawe yashaka undi mugore ntibyamubuza kugukunda urukundo umubyeyi akunda umwana we papa naramuka azanye undi mugore azahita yibagirwa mama nanjye nyibagirwe imyaka ibaye ingahe koko niwe muto ntikabakaba cumi n'itanu niba mbyibuka neza ko atamwibagiwe se urwibutso rukomeye bafitanye ni wowe kandi witekereza ko azakwibagirwa kuko nta mubyeyi wibagirwa umwana we ubu se koko tuzongera kujyana na papa kumva mama uko umwaka utashye kumwibuka gushyiraho indabo muzajyana rwose kandi nimutajyana uzijyane cyangwa nawe uzaba ufite fiance cyangwa umugabo mujyane ubu mbyemere koko Janvi niwe muto mama wawe yajyanye ubuzima bwe papa wawe ariho kandi ubuzima bwe bugomba gukomeza kuba rero agiye gushaka ntibivuze ko atagukunda kuko ngenda bizi rwose aragukunda erega ni inshuti ya papa wanjye ni kenshi rwose baganiriye numva banamugira inama yo gushaka kuva kera ukiri muto nyamara ntiyabikoze kubera kugukunda none se ubu ngira iyihe inama koko nk'inshuti kugira inama yo kugenda ugasaba papa wawe imbabazi kandi ukamubwira rwose ko mwifatanije ndetse unamushyigikiye ubu nemerera uriya mukobwa tuzire mu rugo asimbure mama koko niwe muto kuri inshuti yanjye twakuranye ubu ndakwanga ndabizi turi inshuti Janvier uzi ko ntakwifuriza ikibi ariko nawe rwose shyira mu gaciro papa wawe ntiyihanganye ariko mwese kumuvuga ngo yarihanganye nkundanarijwe ni iki genda usabe papa wawe imbabazi kandi rwose ni ukuri umushyigikire ashaka umugore akomeza ubuzima njye ubikubwira rwose ndi umusore sindashaka ariko abagabo nzi bapfakaye uwo amaze imyaka myinshi ubanza yari amaze itanu none papa wawe amaze ikaba akaba cumi n'itanu ibitutsi bibuka byose wabirangije se ngo nigendere ni ukumbwira Damari ariko ubwo ako ni agasuzuguro gusa
ni nyugu suzugura nkari jugu sange wa kwa gutukira nyirabagi ubwo ntazo ni kuko umuntu w'umubyeyi azinduka tukana umfa igihe cyose ukitubereye mu rugo nzagutuka haba mu gitondo haba kumanywa haba ni mugoroba se urugo rwanyu ndimo nuruhe wa mubyeyi ubwo ndimo nurwanje n'umugabo wanje sinigeze imfura rwose umugabo kagaburirwe bisiga kabura ubugingo nkubwo wabujije musaza wanje Hegura ni imyoza ntasoni sinigeze ngukunda kuva umunsi nakuboneyeho kose wari wakudukoraho ugahita na musaza wacu agapfa kenyotse di mvira mu rugo nyirabo mvira mu rugo ndabigusabye umva waramuhitanye ngo rusigaremo rero ujye ucyura abagabo wandayawe ibyo wantu se byose nabyihanganiye ariko ntongere kunyita indaya tutarwana nyirabo tutarwana ntongere kunyita indaya uriyo rimwe kabiri gatatu kane gatanu rindaya urumva ahasasi babagabo umuntu utarigeze wihakabanga niko ni watangiye kuzana abagabo mu rugo umugabo wawe atari yamara kanga yapfuye di ariko umumenye wanasaze si gusa wabanye abagabo hano ryari ko wabanye abagabo umva ubu babonwa nuhagaze di urumva Arewe uziko tutareba rero nyabage mvira mu rugo mvira mu rugo kunga wange yarapfuye nibivuga ko ngomba gusurwa n'abagore gusa urabyumva genda ari wowe ahubwo uve mu rugo rwa musaza wange tu ibyo ukora uje kubikorera ku gasozi nubundi nta utaniye ni hene ariko uranza kandi nyabage vi hano vuba genda yayo Nani sana reko chiza kuti ndaye mu rugo rwanje washano. Nasoni. Nasana rugo wana mangara. Babarira mwana wa. Nyogosonje azanwa hagano kunuka. Ariko ageretse kumbe shira numva kwihangana biranandiye rwose. Mwana shira mubeshere kirayo. Tuzera mu rugo washano. Tuzera kandi sinzogera kukubona uza kurwana hano shanga. Aga agenda rwose. Ushigikiye ko nyokaza nabagabo mu rugo rwanje washano. Niko. Cyanyo ko ari wabaroze su nasoni tuvira mu rugo vuba nonanga kandi nuzongera kubeshyera mama Damari nibirangira yaha nasoni usangira ko nako tuvira mu rugo yuja yuja bakuzi cyanga nuzangaruke umuri ceceka mwana wanjye nari hanganye niyemeza guhangana n'ibibazo ariko none umwana wa mbuye kwizima icyemezo ndagifashe tuvina tugiye kuko mama nubwo nari nagize amahirwe kansubiza mu kazi ko kwigisha ariko uyu munsi ndabasezera nshake n'umuntu uzasigara muri inzu nusezera ku kazi tuzabaho dute koko aho nzajya nzashakisha kandi muri ariko ndambi wabanje ndi bikwasi bantuka banshinja kuroga umugabo wanje muri karanse yarankunze ndamukunda ararwara ndamurwaza ahari nzi ko yagiye yishimiye uko twabanye gusa yarabizi neza ko bashiki be batankunda nubwo atari gukeka ko bazasigara bamereye barye mama wakwihanganye ko nari ngiye gukora icya leta nkabanza nkagikora uzagikorera mu mujyi muri mama tugiye kuba mu mujyi koko ubu se tuzasangayo nde ko nta muryango ugira mu byeyi wanje Mama, kuje kwa muganga warwaye? Ntarwara Francine. Ntarwara urumva naburi bindwaza koko. Kuki utarambwiye se mu mushakire docteur kandi twari turi kumwe? Nta ndwara ndwaye itari wowe Francine. Yewe se kandi nakoze iki mama? Icya mbere ndambi bibenga ryawe. Nizere ko umusore warawije kutwereka none hari uriye. Uraseka ariko mama rwose kubenga ni uburenganzira bwanjye nahitamo uwo tuzabana uko mbyifuza kandi nkunda rwose niba ubabajwe n'uko wandangiye nta mukunzi w'imbabarire ariko nuriya kandi gahunda turayiteganya vuba nk'uko twaraye tubabwiye ikindi kuki wivanga mu buzima bwa musaza wawe koko Francine utese kandi Njyewe nari narangiye gasira mu mukobwa mwiza dusenga na mwizeye barakundana none wabyivanzemo Ngo ntumbeshera koko mama umukobwa yabimbiye di
ngo Gasirabo ntakimuhamagara niyamubwiye ngo aze kumureba mwe mu mwanya kandi ubifitemo uruhare ariko Francine naraguwe koko mama nge mbifitemo uruhe ruhare koko narabinetse di narabimenye mama Gasirabo afite uburenganzira bwo guhitamo uwo bazabana atagendeye ku byifuzo byawe niwe waramurangiye umukobwa bagakundana koko yagira ngo akabona batazashobokana akabivamo uramushaka wiki urabingerekaho kubera iki umugore ubi wawe yavuye he Francine umugore ucumbitse wanjye n'inshuti yanjye ukigeri wawe umubwire ko mwiyamye ko ntamushakana n'umuhungu wanjye ariko noneho ndumiwe uzabwira umuhungu wareke kumuhamagara nuko nkubwiye Francine sinshaka kuzi wawe gutongana ubundi amuvugisha muziye nge ndashaka ko umuhungu wanjye ashaka ariko agashaka umukobwa pana abagore babaye imberere nkeneye ko Gasira barongora akabyara di akagira umuryango atabashije kugira kubera ibyago yagize uwe ngabira akagenda bakiri bato mama ndakumva Gasira bose umwana muto cyangwa utabona uranda tukamubwira ngo ca muha amahoro menye ibyawe Francine menye ibyawe rwose ugirira inama ahubwo wasubira iwawe mu cyaro umwuzukuru wawe waje kurera yarakuze aho bigeze rwose uzasubire mu rugo rwawe umenye amasambu yawe umenye inka zawe wasigiye Rwanda ukaza kwirirwa wicaye mu rugo rw'umuhungu wawe wasubirayo pe uranyirukana mu rugo rw'umwana wanjye Francis ariko abakobwa b'ubu we bivuze ko ninzi wawe utazanyakira ndumva ashaka kukujyana gusubira iwawe rwose ngo ngwiki kuko ubwo watangiye kwivanga mu buzima bwa musaza wanjye ukumva ko azashaka umugore umushakiye naramukaza niwe udashaka ntuzatuma yubaka ubundi se azatoragura uwo abonye mbyemere sinzabyemera rwose icyo nicyo napfuye nawe kuva kera mama ndangira abasore ngo bakishijwe nk'aho ari we utanga agakiza niwe warananiye rero wumva ko na musaza wawe agomba kunanira Francine mama sinakunaniye umukobwa wananiranye si Francine wanshyize mu ishuri ndiga kandi ndatsinda akazi nkora nkakora neza nkashimwa n'abakoresha banjye sinananiranye rwose mama ntiwananiranye koko abo mungana ntibabyaye gatatu ukiri umukobwa nkurangira abasore ubenga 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 uraseka icyo nzi sinakererewe cyangwa ngo nzinduke mama igihe nikigera uzabimenyeshwa ku buzima bwacu damari ku buzima bwacu kuko se nturi somaho cyangwa wifite isoni sasoni nukuri sinjya mu nzoga akarero ni kafe kandi karoroshye si n'inzoga zisanzwe somaho gake wumve akira se nukuri aka kanjye wumve uranga icyo ngo haye se urakoze ariko karakarata Gasira icyozi nuko uzakanywa tu nukanywesha nzakanywa ubundi se ntukanywesheje damari kugira ngo ntagutinza rero kandi utaha mu rwundi kuko utaha mu rwundi atakare ndagira ngo nkubwire icyo naguhamagariye katarangiramo ukaza kuvuga ngo ndavugishwa n'inzoga usikosheshe umeza Gasira ndashaka kumbwira iki sinzi ibyawe rwose buri gihe ijwi ryawe rituma nsesa urumeze koko se ubwo hari impamvu ituma wumva ijwi ryanjye ugasesa urumeze njya mbona abato bategura kugira icyo babwira abakunzi babo bagakoranya bagenzi babo bigakorwa mu ruhame ariko njye nkeka ko urwo rwego twarurenze ndumva mfite ubwoba iyo wigira ubwoba damari mu by'ukuri rero nkubona kwa mushiki wanjye nari mpaje njye akira Gasira gusa umpa igihe cyo kubyumvisha umwana wanjye umwana wawe azaba uwanjye uwanjye wawe nta kibazo bamari ayiwe mukamwi tubwize ukuri icyo wikanze habonimo agatutsi kari kantwaye yewe agatutsi se niko kagukanze ari iyo utwaye imodoka nuko kantwaye nyikubita ku giti maze ushigukira hejuru ariko rujambi genda buhoro rwose wikwiruka ibyo mbonye mu nzuzi bitavaho bikaba kandi wa mwana we n'ujya utwara imodoka buhoro ndakubwira ntiwumva wegera ubwoba muhanda ndawureba neza muzehe
tuza umuhungu wawe perimi ntabwo yiboneye ubusa. Erega Janvier, surabizi ko amenyereye kwitwara kandi agataha kare ngo hato hatagira izimu kubita amatara akayirenza umuhanda. Uriya ni bwo bwabayifitiye. None se wegera ubwo umuhanda ndawureba neza papa. None ubukwe bwa mucuti we bumucyuye igicuku. Papa, ntabwo nongera kurenza 60. Genda gahoro rwose. Sinshaka rwose kubabura wowe na mama. Umva di, nitwe dushaka kukubura se mwana we. Ariko mbega urukwe ngo rurangwa n'amarira we. Yewe, yewe ibyo byo pe. Ku mpande zombi bikomere byanze gukira pe. Ku mukanwa wabyumvise ra? Nabyumvise mwana. Hari gasirabu, hari umugore yashatse. Bombi bahuye n'ubuzima busharira. Ariko nibagende babane bakundane pe. Buri wese ahuze mugenzi we. Ahubwo ngiye umukobwa wa gasirabo yantunguye. Atese Jambi. Mwe nimwamenye ingorane nahuye nazo. Ke? Aha. Gute? Mwigeze se mumbona mu rusengero aho basezeraniye? Ariko inkuru uzibarute. Utu mukobwa yagutunguye. Eh. Ubu si ibyo bihuriye no kutakubona mu rusengero. Si byo. Uzi ko naringize ngo yagutunguye aguye impano. Impano yimpaye ntibyantungura kuko si ubwa mbere yaba yimpaye papa. Ye? Eh. Tugeze ku rusengero. Yambwiye ngo nimubabarire mpamukure. Nuko mushyira mu modoka turagenda. Mujya he Janvi? Ye? Tujye iwabo mu rugo. Niye kubona mbona afite amafoto menshi ya nyina ari mu makadira atandukanye. Kahoda. Kandi yose ari mashyashya. Ye? Ayamanika muri salo, ayandi ayamanika mu byumba byose by'inzu yabo. Kahoda. Yari yanditseho amagambo atandukanye. Hari yanditseho ngo ntawagusimbura. Ye? Indi ngo uzahora hano iwacu. Kahoda. Indi ngo ni wowe wenyine nakunze. Mama. Mbese nabuze icyo mvuga pe. Kuko twaraganiriye bihagije. Ngira ubwo mbona rwose yemeye kose ashaka umugore. Ariko rwose ibyo yakoze uyu munsi byantunguye cyane. Kuki? Bigasiko nta keza. Kuki? Kuzuba umugogo ntashaka gusengera urugo rwose hakiri kare. Kuki wabimwemereye Janvi? Nabuze icyo mvuga mama. Nkubwije ukuri rwose yarize cyane mbura uko mbyifatamo. Yamaze kuyamanika ararira cyane yiruhutsa asuhuza imitima. Nuko twicara mu modoka ryama hararira cyane hararira pe. Murumva ko ntari kugira imbaraga rwose zo kugira icyo mvuga ku byo maze kubona. Kahata none se hamagare gasirabo mukamwe umuhamagare bigende gute habonemo ko dusize batashye ubu ntibageze mu rugo koko. Nyamara wasanga bataragerayo uwamuhamagara asagashaka ujye mu rugo iwe akamanura ayo mafoto batarahagira. Kuko uriya mugore ashatse ashobora kugera muri urwo rugo agahunga abanywa nayo mafoto ya nyakwigendera yanditseho amagambo ameza si byo se. Ariko si ko ugiye uhita ubimbwira Janvi mu kivayo. Erega n'ubu birancitse papa. Bicitse bite se? Nta gahunda yo kubivuga rwose nari mfite. Fakadi. Nuko muvuze iby'ubukwe tuvuyemo nkabyibuka. Janvi, uriya mukobwa wa gasirabo n'inshuti yawe ndabizi. Muhamagare rwose mwana wa batakiriza uriya mugore wasa amafoto ya mukeba utakiriwe. Bitamubabaza yisanganye ibindi bimubabaje n'ukuri. Damaris yarwarije umugabo wamukundaga mu bitaro byacu. Niwe yabereye inshuti na mushiki wa Gasira. Yifite igikomere cyo kubura umugabo wamukundaga. Cyaba aramukazi we bamusesereje bakamuserereza kugeza avuye no mu rugo rwe. Akaza kuba mu mujyi. Ahubwo Gasira bazashimire mushiki we wamushakiye umugore mwiza pe. Kumbenye uyu musore inkumi zitari kugukira mama. Kubera iki Jean? Umva mbese. Icyo yivugishwa ariko rero Janvier. Kora ibyo nyoko akubwiye. Hamagara mucuti wawe manura ayo mafoto. Ayashyira mu cyumba cye wenyine. Hatagira umuntu uyasanga hejuru ahubwo amanitse. Ubwo urumva namuhera he kuko papa. Umva kandi. Si inshuti yawe se? Mumureke buriya ni wo muti w'ibikomere bye. Erega nawe yabuze nyina akiri muto. Komeje ntunsigano nyogoko. Mwana wa, ntugomba kureka amashuri yawe. Wari uyageze kure ngo ujyanye na nyogokuru wawe mu cyaro. Hama hano uzahangane n'uriya mugore.
sinaba hano udahari rwose nyogoko ndabigusabye niwe muto wandetse nkagenda kose na nyogosenge baraye wambwiye amagambo nkorogoshora ku buryo ntashobora kubana n'uriya mugore w'inshuti ya nyogosenge hano umugore wangishije gasirabo umukobwa mwiza ukijijwe nari namurangiye papa nanjye arambabaje cyane nyogoko iyo yihangana akanshyingira akabona kuzana umugore koko ihangane mwana wanjye wowe ugomba kuguma hano ni iwanyu umukazana wanjye mwiza w'ingabire yaragiye koko ubu nibwo nkibibona nyogoko ndakumva mwana wa ntabyo nihangana mbabarira tuzinduke tujyana so nabikwemerera turajyana ariko kwiga bizakuvuna cyane niwe muto kuviriye iwanjye uza kwiga inaha bizakuvuna cyane kubona papa ntuka akenda kunkubita urushyi umunsi wa mbere yazanye umugore urumva mpamya ahangaha batazanyica birababaje niwe muto uriya mugore simushaka urabizi ariko sinabura kukubwira ko ibyo wakoze wahubutse sha wakosheje mwana wanjye mbere yo gukora ibyo wakoze iyo ngisha inama nari kukubuza nyogoko nta muntu n'umwe nari kugisha inama kubera iki narababonye mwese mwaherekera mushaka ko papa aza n'undi mugore yaragerageje yihagararaho ariko murashyize muramutsinda nafashe ari amafoto y'ubukwe bwe na mama nyakoresha mu mafaranga ari yampaye ngo nguremo umwenda nzambara ku bukwe bwe kugira ngo ku munsi yazanye nk'undi mugore mwibutse ko umugore yakunze ari mama gusa nk'uko yajyaga abimbwira yaramukunze ariko isi ntiyemera ko bagumana niwe muto urumva rero ko ubuzima bwa so bugomba gukomeza sibyo nubwo nashakaga kose ari ngo ariko uwo yazanye simushaka we biranuganurwa ko ari nawe wahitanye umugabo we wa mbere ihangane sha nyogoko ndakwinginze w'intera ubwoba ihangane none uriya mugore yanyicira papa nabigirane ko papa wanjye ari we muntu nkunda cyane kuri iyi si koko ugambitaniye papa kugira ngo we n'umukobwa we bigaruriye imitungo ye nagira ntawamenye icyatumye uswa be ngo umukobwa mwiza nari namurangiye uzi imana niwe muto uriya mugore rwose ntiyoroshye ni gute koko gasirabo yabenze umukobwa utarabyara akiyemeza kurera umwana wabyawe n'undi mugabo wagiye kujya ntegekera mu rugo rwa data na mama oya humura ntazagutegeka hagutegekera iwanyu se kubera iki nyogoko ndakumva mwana we natantegeka nyina zantegeka kandi rwose simbishaka nanjye simbishaka kuva papa yambwira ko agiye gushaka umugore numvise umutima wanjye uhindutse ngize imana wa mukobwa wa mbere barashwa ngira ngo abivuyemo burundu none yantunguje ubukwe nagiye kubona mbona mama amafaranga ngo njye kugura imyenda nzambara mu bukwe ubwo ko nzashobora gusangira papa wanjye n'abandi bantu uko niwe muto humura mwana wa ndahari ntawe uzagukanga mpari ngaho ihangane mwana wa ihangane ucece cyatagira n'usangurira ihangane komera ndakumva mwana wa ubuzima bwanjye buri mu maboko yawe humura uriya mugore n'umukobwa we batazamitana rwose niwe muto mukasuriya nanjye sinamukunze ariko ceceka sibyo ceceka dusange abandi mu birori ngwino sha tugende mama wanjye mama koko wansigiye ariko ceceka niwe muto kuki tutajyanye ko twari kumwe mu modoka mama nigute wagiye ukansiga koko nigute wagiye ukansiga nkaba ngiye kwicwa n'agahinda mwana wanjye ihangane rwose udatuma nanjye ndira ihangane niwe muto ihanagura ayo marira vuba kandi rero ntaho nkigiye nubwo nyogosenge amereye nabi ngo ninsubire iwanjye ntaho nkigiye rwose kuva uyu mwanya ndabihinduye ngomba kugumana nawe hano ihangane nyogosenge arampamagaye alo mama uri he uranshakira iki faransi ibyo wifuje ko ubigezeho uranshakaho iki mama wakwihaye akabanga koko ukaza ukicara mu cyicaro baguteguriye ubu koko ari ubw'umuhungu wawe uri heza kubera iki
ndi hano mu cyumba hamwe n'umwuzukuru wanjye di afite agahinda n'injye muri hafi kandi mama wana ni umuto nibyo muri mosi byo mumbabare muze ndabibasabye niwe muto ihangane tujye mu bandi mwana wa ngwino ibyo musaza wanjye ambwiye n'ukuri Damari ubu se nkubwire ngo iki Francine Damari siko twaganiriye bihagije ko naraye mvuye hanze ko bigiye kugenda neza wampindutse ute ariko sinongeye kurira usumbajije uko byangendekeye nanjye sinabisobanura numvaga nashaka ko Gasira bamuraho umva rero Damari ari wowe warababaye no musaza wanjye nawe nuko n'ukuri tuza kuko nicyo cyonye n'ubura urabura umutuzo muri wowe kandi wari warambwiye ko wumva wakunze musaza wanjye ku buryo mubanye wazagera ugakira umubabaro ufite ere kumenya ari ukubera ya mafoto twasanze amanitse aha mu nzu ndabizi rwose ukibona ari ya mafoto wagize ikibazo ariko se amafoto ko atavuga niki cyatumye uraruhagaze bugacya ubundi se ubu nta bitotsi ufite ndabifite Francis ariko ndafatanyije ijo nkamubona no kwihagira sinabishoboye nagiyeyo nirebye muri iriya ndorerwamo mubonamo Tamari, ndumva ndi kukujyana kwa muganga uvura indwara zo mu mutwe. Umuntu ubona ntakiriho. Kandi kumubona ndumva atari byo byari gutuma wanga ko umugabo wagukoraho. None se ugiye kuvuga ko nasaze Francine. Ni ukuri pe. None se ni kutujya kuryama ukumva ijwi ry'umuntu utakiriho ari kubwira ngo ndyamira mu buriri. Kandi mbizi neza ko atari nabwo yararagaho Tamari. Wajya kwiwagira ukamubona kandi adahari. Nibyo ushyize mu pe. Aha ni wawe ni hashyashya siho yabanye n'uwingabire iyi nzu musaza wanjye yarayivuguruye ahindura ibyumba ku buryo iki cyumba n'igishyashya pe ntiyigeze akiraramo nawe tuzi uwo umugabo wawe uburenganzira bwe ari inzu ni nshyashya ari ibirimo ibitanda n'utubati na matora ni bishya nta cyungabire yasize aha rwose njye rero iryo jwi naryumvise kandi kimbabaje nuko yaba wowe yaba musaza wawe mudashaka kunyumva narambikaga umusanga ahita mbyumva arisamirira mu gutwi kwanjye Tamari mbabarewe gukuramo ibyo bintu ufashe musaza wanjye mwuba ku muryango mushya usiga inyuma ibyakubayeho nawe mwibagize ibyamubayeho si byo Tamari urabizera gukunze kandi nawe uramukunda ndamukunda rwose kandi n'inshingano z'umugore ndazizi kuko atari ubwa mbere nshatse ariko munyumve mfata icyemezo cyo kubana na Gasirabo nuko numvise mukunze ashobora kumbera umugabo mpoza amarira y'ibona buzi itegure tujye kwa muganga ufite ndagenda mvuga ngo kikugu ko narayishingiwe najya kuryama nkumva ijwi rya mukeba wanjye wigendeye rimbuza kumuryamira mu buriri wabivuganye Francis wabona umugore wa mbere wa Gasirabo agikeneye umugabo we njye umugabo wanjye yagiye ambwiye ngo ntuziyicira ubuzima uzashaka uracyari muto kumwikuramo byabanje kunanira ariko yasize mbohoye ubundi ntinzwa no kurera umurisa ngo nibura arangiza yisumbuye ariko abandi yasize mpaye uburenganzira pe none rero niba undi yaragikeneye umugabo we mundeke rwose nisubirire kwibana ubwo ni upaganye Tamari akimushaka se ko yapfuye yabamushaka ate nyamara njya numva bavuga ngo bibaho ibyo njye simbyemera itegure njye kukuvuza keretse rero nitujyana muri iriya dushe sinayijyanamo njyenyine kuseka si ese ubundi kuki utabwiye umugabo wawe ngo mujyane ariko se Francis umuntu ntemereye kunkuraho nani kumubwira ngo tujyane kwihagira koko Damari ndakwinginze ntuzababaje musaza wanjye yarababaye bihagije amaze imyaka myinshi yishinje urupfu rw'umugore we kuko yazize impanuka ari utwaye imodoka we n'umukobwa we bararokoka umugore arapfa nihuza gushaka rero kandi agukunda uzaba mubabaje cyane Francine, Gasirabo twaraganiriye turamenyana bihagije. Rwose nk'umuntu asenzabaza musaza wawe. Kandi uretse ibibazo naraye ngize ngeze muri iyi nzu. Nakwemereye kumugukundira nkamwibagize ibyahise. Nanjye n'iryo sezerano yampaye. Nanjye ngusezeranyije kukubera muri mukazi wawe mwiza Damari. Urakoze rwose. Bakwibagize bakwanze bakagutuka kugeza bakumenesheje ugatura urugo rwawe. Ngaho rero ngo tujyane kwiyuhagira ndebe ko umuntu wabonye mubona ubundi ndagushakira umuganga nizeye neza azagufasha kandi ntunagire ikibazo niba ari inzu watinye ndabwira musaza wanjye mwe mukire mu yindi nzu yujuje urakoze
ariko kuki buri gihe ubwira nabi niwe muto ubwo niyo mvugo yababi kuko nukuri niba hari icyo nakoze kigushimisha uzambwire ngo usabe imbabazi mu gitondo wambwiye nabi n'ubuje kureba ngo dutahubwira nabi ariko ubundi ntibarize inzira igucyura ntuyizi ku buryo utari ukuje kundeba wakana wikaza muri masters katikandagira buriya nta soni ufite koko ikintu ubwira abantu bose ngo ndumuvandimwe wawe ninde nabibwiye koko cyangwa kuzwa imodoka ya papiri mu igaraje urumva nari kwijyana gutega ngusize umva mbisi wabibwiye gatora n'uwa musore twigana ikindi ntuzongere kuvuga ngo imodoka ya so papa wanjye si so aha ubwo se nzamwubahuke njye mvuga mu izina rye koko ibyo ntibindeba ikindi kandi uwo mugenzi wawe yambajije impamvu nkunda kuza kukureba ngo dutahe ubwira ko uri umuvandimwe wanjye yewe nta sano mfitanye nawe uranyumva niba nyine utabishaka ntacyo ariko njye ngufata nka mukuru wanjye ni ukuri namaze igihe ntagira uwo tuva inda imwe numva nishimiye kugira umuvandimwe humura umuvandimwe ushaka uzamubona nuko yashatse umugabo ejo cyangwa ejo bundi azababyaye abaje ibyanjye wahambye mama yuko mana none se nabyara umwana ntazaba ari umuvandimwe wawe si papa uzaba wamubyaye se ndi ikinege umuri ubyumve kandi ubyumve neza ubyiteho nta muvandimwe nshaka urabyumva ariko se ko papa wawe ari umuntu mwiza yatubwiye ngo dukundane nk'abavandimwe ubwo bugomo bukurayo koko uravuze ngo ndi umugomo umuri uretse ubwo mushaka uzabubona niba ari gushaka kubona none ntugiye kububona nibwo nyumvise nabi mbabarira n'ukuri nawe muto tahasi kagende se nyine kamva imbere siki javi javiye hanyuma se ko winjira wenyine hamagara uriya mwana mwari kumwe nawe aze tumutware mujyana he simbona se ari umubi wanyu ese ubwo uragira ngo atubuze kwiganira koko janvi ntacyo nitugera mu rugo turamwohora ave mu modoka mbere niba hari amakuru mashya ushaka kumbwira genda se nyine wowe wariburishije kuva natangira icyiciro cya kabiri cya kaminuza narakuze neza neza ese ubwo niwumva amahuno muri wiriwe muri ubwirarata kugeze mu mujyi vuba witinyira rifuti sinarinzwe mu dutahanye narinzwe mwiganiriraga hey ambara umukandara tugende nawe muto ni ukuri se kuko nibyo mbega inkuru nziza wabimubwiye ariko no gukeka wabimubwira yego ndayizamu ejo nzanyura aho dusuzume turebe amahirwe masa ni ukuri nanjye nabyifuzaga cyane uramuke neza yego nawe usigaye wica akazi kubera telefone Francine iryo kosa sinarikora pe nyitabye mvuye kureba umurwayi bambwiye mushyiriyemo na serumu niganiraga ndabizi ko udasamara ku buryo buca akazi ariko mwavuganaga nimuri mu kazi wawe tu wabimenye rwose niwe ngo arakeka ko byatunganye iyo nkuru yabaye impamo se desi mukanya nakwishima kuko musaza wanjye arashaka umwana cyane si we wenyine umushaka ndamarisa aramushaka kandi ndamarisa abyariye musaza wanjye yakira induru ya mama nuko yasanze ari damarise wihangana Francine ndakubwiza ukuri kuri uriya mukecuru ntari gushobokana nawe uramuvuga uramuzi uzi ko yaretse gufata umukasi akajya mu bitenge bye akabikatagura maze gasirawe yataha akamusanga ku muryango si ukurira ye umukecuru ararira koko ubwo se yarizwaga n'iki koko avuga ko umukazana we wamuciriye imyenda ariko aribyo n'ubukunguzi umusaza wanjye wagowe yahise akatajya kugura ibindi bitenge azazanye n'umutayeri ngo mutume ajye kumudodera umubi ni uwavuze ijambo na rimwe ariko se ubundi mukecuru ko afite urugo rwe ko mwamwubakiye ko afite amatungo n'imirima kuki adataha ngo ajyewe koko nk'uko ntamugize yarananiye mukamwe naramwinginze aranga ndamureka
kimbabaza nuko afatanye n'umwuzukuru we gutesha umutwe muri amakazi wanjye. Eyo umwuzukuru we muri aba buri muhungu wanjye amubakishije vuba. Urabizi neza mukamwe? Yewe yewe nta makuru y'impamo mfite, ariko iyo ndebye abakobwa basura umuhungu wanjye mbona uwanjye ariwe yishimira kurusha abandi bose. Janvier yatahuye Damarisi koko, kandi erega niwe mutoni si umukobwa mubi. Mbese ibyo akorera Mukase ni uko yananiwe kwakira impinduka yari amenyereye kubana na se wenyine akamwiharira nyine. Mbese kumusangira n'abandi byaramutunze. Ndamwumva cyane nk'ukuri, yabaye imfubyi akiri muto, akura akundana na se cyane. Niyo mpamvu nta rubanza runini mushyiraho, nkarushyira kuri nyirakuru akugira umwana inama ahubwo akamucuka. Byose ni mama yifuzaga gushyingira Gasira abakobwa basengana, n'ubu aracyavuga ko Damarisa atari uw'Imana yavuze ko azabera umuhungu w'umugore. Ariko nyumvira ko abantu barabana barasezeranye ngo si uw'Imana yamugeneye. Uzi amagambo amubwira ariko ngo yaciye imbyaro, ngo ni urubereri, ngo yaje kumurira umwana imitsi n'ibindi bibi byinshi. Cya Damarisa kikabimbwira kikariza. Ariko mana inkuru rero mpamo Damarisa abatwite maze nzarebane na mama. Ibi mpamo disi we masi umuhungu wawe n'umwisenge neza wanjye nayo ibi mpamo niyo muto narangiza kwiga Janvier yamujyana. Twese turyoherwe. Birahumura neza nk'ibiryoshye rero. Ibi ni ibikira, ibi ni iby'umuri. Nanjye simbizi mama. Hamagara umukozi uvana urangaye Damari, gira vuba rwose. Umukozi se watetse sheri, ninjye ubwanjye witekeye mfatanije n'umuriza. None bimeze umuriza mwana wanjye koko, kuko ari we nasize mu gikoni ngiye kwitaba telefoni, wabigenje ute? Simbizi ni ukuri mama. Ariko mubaze neza umukozi niba atibeshya agashyiramo undi munyu. Yewe nimwihangane dusubire mu gikoni, murihaguruka sheri. Mbabarira kandi wihangane ndebe ibyihuse abibyo nteka. Yego mbabarira ni ukuri. Ubwo se turaha dutegereje ibiryo? Ngiye kwiryamira, murakoze kuba uturaza. Uvuze ngo ukiniwe muto? Nese abantu bazajya bateka batazi ikigero cy'umunyu bagomba guteka, nibarangiza baturaze twishyire dutegereje ibiryo koko papa? Ibyabaye nawe byakubaho, birashoboka ko umwashyizemo umunyu undi atabizi yaza agashyiramo undi. Warizwa n'iki wa mukobwa we koga ayo magi vuba? Mama urabizi nanga umuntu mbeshye, none uranshinja uburangare kandi wansize hasi. None se niba utarangaye umwana wanjye byagenze bite ko natetse turi kumwe ugashyiramo umunyu? Ureba ni gute watinyutse ugashyiramo undi ukawagira ngo twatetse ikiro cy'umunyu koko? Mama ndasebye rwose, umenye ntazongera kwinjira muri iki gikoni. Ntangana umurimo, mpereza iyo sahani kandi uhite ujyana uwo mureti ku meza, utegure n'icyayi n'umugati ngo nibyo turariranye. Mama mama karame bigenze bite mama? Yawe umenye ari ibitungu nakumureti. Jyana muri genda utegura ameza mama. Kumure tutari usanzwe ukunukira mama. Mama mfite isesemi mundaharandya ahubwo muri genda utegura ameza mama. Nyamara urarwaye? Ndi kumuri sindwaye. Ariko se niki kunyitegereza cyane mama? Ntacyo nyine, gusa ndatekereza ibibazo duhuye nabyo. Ndibaza urwaye uko nabigenza. Muri isa ajyana uwo mureti ku meza, tegura n'umugati nanjye ndaje nzana icyayi. Mwihangane rwose murarire ibyo. Ariko rero ubyukire kwa muganga mama, ushobora kuba urwaye rwose. Urarizwa n'iki muri iyi? Urarizwa n'iki mama? Mfite ubwoba. Usubaye nka papa nabigenza nte koko mama? Umukobwa w'umugabo wawe na nyirakuru baranyanga cyane ku buryo ntazi uko nabigenza. Ariko muri ibyo utekereza ni ibiki koko? Humura mwana wa.
Oya winjijisha mama, winjijisha mu bantu urebye muri televiziyo. Erero umbwire icyo ashaka kumbwira. Ntacyo mvuze Javi, do, umunwanda w'udozde. Ariko rero, mukambwiza nushaka wiriwe rwose. Umuhungu wacu nuko umushakira amatuvu, cyangwa imenyinya n'imishubi, bikagira inzira. Narabarambiye mbese. Javi mwana wanjye. Nubwo tubikubwiruka turakarira. Ariko nta kindi umubyeyi abayifuriza umwana uretse kugira urugo. Ubaraje avuge ngo yaguze umukobwa bahuza kandi nza abakobwa batatu basimburana aha ngaha buri munsi ariwe bashaka bwakeye bwije Jambi mu byaha gisaminda atangira kwibaza ku mwana azabyara ko azavuka ameze iyo ageze amahirwe rero akamubyara iyo akimubona atahwa n'ubwuzu agatangira kumwifuriza ibyiza byose bitangwa na Rurema. Ibyo ni ukuri rwose urumva ubona biga kwicara utuhanjye azicara ryari wabona bataguza ukibaza uti wabe bizemera se yatera udutambwe twa mbere bikagushimisha ye wabona batangiye ikiburamwaka ukibaza utuhanjye azatangira ryari ko numva ubuzima bw'umubyeyi iteka buhora ari ukwifuza ra nibyo koko ibyo mukamwiza avuga nibyo ariko cyane cyane abagore nibo bifuza nk'ibyo burya nubwo abagabo twifuriza abana bacu ibyiza cyane cyane bakiri bato ariko rero cyane ukavutse cyo rwose ntabwo arigeze mbitekereza njyewe atwi icyo nshaka kukubwira Janvier ndakumva ni uko ibyiza nakwifurije birimo kwiga kaminuza wabigezeho yego akazi warakabonye urigisha muri za kaminuza zirenze imwe muri iki gihugu mwana wanjye ikibura mu byo nakwifurije ni uko uzampa umukazana urongora rwose Janvier abakobwa barahanye waburamo kandi n'abagukunda barenze umwe hitamo umwe mwana wawe ariko se nisetsasetsa Javier wimwinya mwinya uraseka iki umukambwe urakoze rwose urarikocoye narikocoye rwose mukambwe ntundakare Janvier mwana wawe ndambiwe gutabuka bwa bagenzi bawe mwakoranye nanjye ntyo rwose ubyumve nanjye ntyo mama ni ukuri noneho sindakaye ahubwo ndasetse seka siki kuko wajya kubivuga ukabica hirya no hino ariko ubu noneho urabyeruye ndabyeruye rwose ariko mukamwi rwose urakoze nanjye uramvugiye nawe se papa uramvugiye rwose nanjye nyine ugomba kumuzana tugifite imbaraga zo guterura abuzukuru umva rero data nawe mama uko mubyifuza nshatse umukobwa ndongora rwose namubona n'umuntu ikibazo kiri hehe mutinya se ariko sinaba mukunda ke utiki Janvier ngo ye mana we Janvier ujye kuvuga ko abakobwa bose bagenda aha bamwe baza bagusoma ku matama babandi baguhamagara mukavugana nk'isaha tukamubura utabakunda koko si ibyo se ubwo se ugiye kumbwira ko nanone mutoni utamukunda n'ukuntu mwihera mukaganira nawe unyumvire kuko nawe umbwire koko nukuri sindakunda urakomeje uvuze rero turaganira pe ariko iyo ntekereje rwose umukobwa tuzabana se mama ubona mo ariko si igitangaza ra mva mubwire icyo ariko uranyumvira mukamwi icyo kucyo aba ari ikibazo gikomera niko Janvier nanjye nita muri batatu mbona bakunze kugenda aha nawe nta n'umwe ukundamo njye simbyumva ariko Janvier nanjye simbyumva rwose uriya mukobwa mbasanganye inshuro nyinshi muganira kwegetseho umusaya mu gituza ubwo ni gute wavuga ngo ni umukunda koko uye kuzi mukamwe nanjye ntupi uye mukobwa wa Gasirabo niko Janvier ntabwo umukunda koko cyangwa urashaka kumva akatuvamo sha urashaka kumvugisha amagambo ure buriya rero bariya abakobwa muzi rwose nubwo mbarusha imyaka dusa n'abakuranye none si ibyo bitwaye kuko n'imiryango yacu ni inshuti si ibyo si kuva kera rero mwaragenderanaga mugahurira mu bintu bitandukanye bituma duhura niyo mpamvu ugomba kubakunda nyine ku munsi wanjye w'amavuko bamba hafi rwose bakampa impano none ikintu ushaka ni iki nagiye mu yisumbuye bakiri mu mashuri abanza mwazaga kunsura mukazana bakazana nyine si urwo rukundo se ngiye kwiga hanze baranyandikiraga kenshi rwose cyane cyane ko ikoranabuhanga ryari rimaze gutera imbere none si urumva si urukundo nyine rwabakoreshaga uwa Gasirabo we rwose yarushije abandi kunyisanzuraho none icyo utabonaga ni iki
akambwira ibintu bimubabaza byose nibimushimisha byose bese tuba turi kumwe kurusha abandi none se nyine ugura uvuga iki kindi mbese mu by'ukuri ngiye mukunda nka mushiki wanjye reka ibyo Janvier sinshaka kumbwira ibyo reka ibyo umva Janvier umukobwa ukunda nka mushiki wawe kumukunda akakubera umugore biroroshye cyane kubizi neza kuko atari mushiki wawe tubyihorere tutabipfa ndabizi babyeyi sibyo ndatangira kwitegereza neza uwo nzabona umutima wanjye ugashiguka nzamenya ko ari uwo nguwo ashiguka ndakubajije nsubiza niwe muto urashaka ko nzaguhindura imana nsenga nta mwanya mfite wo guta di genda ukora igihano baguhaye niwe muto ubu bwa mbere n'ubwanyu mumbeshyera nanga umuntu umbeshyera rwose na mama arabizi ahubwo urugamba ruratangiye umuri nakubujije kwishinza ku mugabo wanjye uranga ndaje impangane nawe na nyoko ari nyoko ntazavuga niwe muto niba Janvier yarashaka kubura bikaba ngombwa ko tuganira suko nshaka kumugutwara rwose ntibyari gutuma umbeshyera ushyira ibyangombwa byawe mu isakoshi yanjye nurangiza ubeshye ko nabiguhishe ntanakwiba amafaranga kandi nubwo mpanwe umenye ko mama abizi ko ntari umujura niwe wanyerereye ntukandatire ko ufite nyoko di ariko nawe ubishatse yakubera mama kandi niba mfite mama nawe ufite papa wawe njye nanjye ntawe ngira umuri ndakwanga ndakwanga n'inzoka yanjye yo mu nda irabizi ariko noneho niba ushaka amahoro ufashe Janvier wanjye hasi uranyumva unamusubiye mu mutwe wawe asoni ariko si cyo nagukoreye ni iki gituma uvuga kunyangura icyo koko kuva wagira nta mahoro nagize umuri umusore wese uje ahangaha abareba wowe none ugeze no kuri Janvier twakuranye turi inshuti umusore nkunda niwe muto ni icyo umpora ikindi ngo uhora nuko ushaka kwigira umwana wa papa ngo hato tuzagabane imitungo ye niwe muto sinzayigusaba rwose data ntiyari imbwa yarakoze kandi ifite ibyanjye ikindi niwe wizeye ko Janvier yagukunda nk'uko umukunda iturize ntaho azajya umva wowe na nyoko ndabanga we ndabanga nta kindi cyabazanye aha ni imitungo yacu uratwanga suri imana yacu wa mukobwa we jya utuza tubane neza nk'abavandimwe nzagezayo kukubwira ko ntari umuvandimwe wawe ko mama yabyaye umwana umwe utazashaka kunkubita ariko rero kuko na mama ntiyigeze ankubita sinzagukoraho nzagukora ibizatuma wikura hano uteke nshyiremo umucanga cyangwa nshyiremo umunyu n'isabune sinzayitinya nyagasani mana yanjye niwe muto niwe washyize umunyu muri bya biryo ugatuma abantu bose bararira umureti n'umugati n'aya mazi ninjye wamenye ku buriri bwawe iki ibyangombwa byanjye byo rero uko byageze mu gakapu kabuze umukozi wacu mbese muri make ufatanyije n'umukozi wo mu rugo kumpangayikisha sinzaguhangayikisha wenyine nzagufatanya n'uwo mwazanye iki ushatse kuvuga ko nawe muzamuhemukira niwe muto reka rero nkubwire wa mukobwa we nakwihanganira ibyo wankorera byose kunteranya nabyihanganira kuntuka mu bantu nabyihanganira kuvuga ko ndi umukozi wo mu rugo iwanyu papa wawe yagiriye impuhwe agashyira mu ishuri nabyihanganira ariko nugira ikintu kigukorera mama wanjye shansa kwereka nanjye uzangira ute se wagaturage we kazi kwishinza ku bahungu batagashaka gusa wabyutse ryari sheri sinzi uba waje kuryama bwije sheri umurasi nongera kuvuga ku kibazo cy'abakozi bo mu rugo Damari ni wowe uvunika rwose kandi uzi ukuntu atwite niwe uvunaniwe uzamuzanitse umenya ndi mubi cyane Gasira ngoteze bura ntago nagira ngo mbane n'abantu neza ariko bikanga bikanani Damari si nkubwiye kuri mu uyu mugore mwiza ariko kubona aho ugereye ahangaha amaze kuva abakozi ntamenye umubare waraje uhasanga uwo tumaranye imyaka icumi akaba yaragiye namubaze ikimujyanye ntambwire koko ni impamvu nanjye sinzi icyamujyanye uzi ko yagiye ntaramara n'ukwezi muri uru rugo yawe simbizi pe gusa icyo nzi cyo ni uko urugo rwanjye rumaze kubisibanura ry'abakozi kandi sinshaka kukubona uvune gutyo unantwitiye umwana nzajya nihangana nkora ibyo nshoboye ibihinaniye muri sanava ku ishuri abikore
kuzi neza ko umugore utwite agomba kuruhuka bihagije ubwo uzajya uruhuka ryari ko kwa mugore we ariko mubwiye ko Mulisa nava ku ishuri azajya mfasha none se kubabaye kandi twaganira gasheri zirega ni ikibazo uku kwezuza na Clementine kutarashira agende haze Claire agende haze Matilda umwirukane haze Claudine ntahamare kabiri haze Joseline ibyo ni ibikivuga rekera aho gasira rekera aho numvise ninjukurije ko Damari naragusezeranije ko utazajya koko uraho mbabarira basi kandi niba ari mama ubirukana wabimbwira rwose nkabimenya ntacyo mvuze ntiteranya gasira ibyo wakoze tubireke mbyuke ntegura imyenda ugomba kujyana isafari Damari uzi ko ngukunda na mama ndamukunda umukobwa wanjye nawe ndamukunda ndetse n'umurisa ndamukunda niba muri abo harimo kubanganiye rwose wabimbwira nagusabye ko icyo kiganiro tukireka gasira ok nabiretse kuko nagusezeranije kuzirinda ikikubabaza Damari Sheri Karame ngiye kumara ukwezi ntari ikarita y'abanyura aho ngaho dusanzwe tuyibika ntuzagira icyo mubura mu rugo mbere y'uko ugenda hari icyo nshaka kugusaba gasira ndakumva ndagira ngo umbabare usabe mukecuru agabanye kuntuka agabanye abanyamasengesho bahora muri uru rugo ariko mbatekere ibyaye n'ibiryo bya nimugoroba ngo biyirije aha bahari arababyuka bashyira imyenda yabo hariya Damarisi nkamesa ibyo rwose abigabanye icyo nicyo cyonyine ngusabye nta kindi nkubwiye ngo ngukidamarisi ibyo ni byo nshoboye kuvuga mu bibera hano udahari umunsi abiri ibyo ibindi byo nzajya mbyihanganira none si iyo ngiye itorera asengera muryi mu kirango waretse kumvugisha menshi wa mugabo we ugakora ibyo ngusabye ibindi ukabireka koko no, ntabwo bishoboka isuku bitaho urugi wikanze iki niwe muto baraje nyogoko baraje rwose kandi ndumva mfite ubwoba uhore wumve ufite ubwoba bw'iki koko nukuri nari nzi ko nago avunika gusa sinari nzi ko umwana wavamo we ubu se koko ndarebana na papa gute uratinya kurebana na so se wakoze iki iwe nyogokuru we ndakumva baravuze ngo ako kana kari agahungu none yakereza ukuntu kari gasaza kanjye numva gahita karanyishowe uyu kwishinja icyaha utakoze niwe muto amazi ari mu isabune uriya mugore yanyereyemo siweho wayamenye ni umukozi ariko ninjye wamuhaye amafaranga ngo azamumpaniye nyogoko amuvune akaguru imvune izamubabaze cyangwa azabanze umunwa ucike ntazongere kuduteranya na papa ngize ibyago abanze ikibuno kandi masenge yavuze ko ari byo byatumye umwana we atabaho nta cyaha ufite niwe muto ibyabaye imana yari yabyerekanye ye nyogoko uruvugisha ukuri cyane rwose byarahanuwe kandi byahanuriwe muri uru rugo w'abanyamusengesho musengana barabyeretswe umunsi baza haso yagiye agasiga ntonganyije akanyihanangiriza ngo tugabanye akajagari mu rugo rwe ngo no kumuvunishiriza umugore nabagejeje ku kibazo cyanjye mbasaba kunsengera maze imana iramanuka iravuga we ivuga n'uburakari koko nyoko nurese ubwo yavuze ngo iki yavuze kuri ya mugore utayizi igiye kumwiyereka kandi kamukubita umunyafata azigera yibagirwa iyo baba we ubwo se kuki mutayisabye kumukubita undi munyafu utari uwo kutwicira umwana koko iyo imana yavuze ntiyivuguruza niwe muto uretse ko ntari nzi n'uwo munyafu ivuga uwo ari wo ariko aho bibereye ndahamya ko ari uriya nihahandi mfite inkomanga ku mutima nyogoko yikize umwana wa papa ari kuzaba umusaza wanjye nanjye ari kuzaba umwuzukuru wanjye niwe muto ariko nyine abantu batazi imana bagashaka kuyikora mu jisho izajya ibahana da ariko ubona none ndibaza niba Damarisa ari utazi imana cyangwa niba ari twe tutayizi sinsobanukirwe rwose uvuze ngo iki niwe muto uvuze ngo iki njye Gatarina ninjye utazi imana ndi umunyamasengesho ukomeye mu itorero di none si nyuguku kuwanga umukazana wawe cyane imana ikunda urwango umukazana wanjye si mwanga niwe muto nanga dayimoni umurimo wamuzanye akamwicaza mu mwanya utari uwe nyogokuru rwose n'uyu munsi uracyavuga ko Damarisi atari we mugore imana yageneye papa ariko uguze urukundo papa mukunda
Ibyo byose ni dayimoni muri mu bikora. Niwe wangishije umwana wanjye umukobwa mwiza ukijijwe nari naramurambagirije amuhuma amaso amwereka kuriya. Ariko ajye nge ndacyasenga. Agomba kubona ku mwanya ari mataruwe. Agahaguruka kagenda gasubira iyo yavuye. Po. Umwana wanjye agakunda agashaka akabyara gatunga gatunganirwa. None se nyoguko ndakumva. Niba usengera papa kuzabona umugore wabanje rwose nange ukansengera. Mperaho rwose jambi akundaza nkure muri uru rugo. Ngusengera buri munota na buri saha mwana wanjye. None se niba unsengera kuki jambi ntacyambira koko? Azakivuga kuzi ko mukunda nkaba mbimubwira buri munsi ko afite akazi keza n'amafaranga kuki tihutisha ubukwe. Cyako numva mpaze gasira. Yangara umutundi tuyiko dutatu nibura. Urabizo maze imyese utarya. Ubundi se ndarye byiki wa mugari w'abakuru. Ni no kubwira cyo Damari? Nawe. Damari. Ndagukunda kose sinshaka kukubura. Urankunda maze iki gasira? Maze kubona ko ndi kibazo muri iyi si. Ivuga utya ariko sheri. Ndi kibazo gikomeye gasira. Nigute isi ntigeze nyegerera mamahoro. Nigute ibyo negereye byose bitabaho. Ubuse kunyegereye si ndiho koko. Tamari si ntiwambaza ngo ndi mwene nde. Ntangane sheri. Uretse kwitirirwa ababyeyi bankuye mu kigo cy'imfubyi. Kuko amateka mbwirwa ari uko mama wambyaye yatewe inda ari muto. Yamara kumbyara agapfa. Abamuhaye mu kigo cy'imfubyi ntibambwiye n'amazina. Ibyo byose ko twabiganiriye ubwiza urabisubiramo iki koko Damari? Ndashaka kukubwira impamvu ndi ikibazo gasira. Urumva ko uwa mbere nahitanye ari mama wambyaye. Umukecuru wandeze nyirakuru wa se w'Umuriza yarankunze nkabibona angira nk'umwana we. Nawe yagiye ntacyo mumariye. Aywe Rutayisire arankunze arabinyereka gasira. Nawe yagiye mureba. Ese wagira ute? None umwana wanjye. Umwana wanjye se yari yishimiye tumutegereje nubwo rwije. Nawe anagiye. Tamari mbabara uceceke. Ugenda hari rwose. Umunsi umukobwa warahari kandi turagukunda. Umwana Imana yari yamuduhaye rwose izadundi pe. Aywe. Gasira. Ugufite icyizere ko tuzabona undi koko? Ndabyizeye cyane. Abana tuzababyara batatu ndetse. Gasira. Ndakumva. Wihangane. Abana wihangane uceceke. Rwose wari wambwiye kujya ngenda nitwararitse ku makaro. Ariko sinzi uko byagenze pe. Nituye hasi ubwenge buragenda. Nongera kwibona kwa muganga bambwira ko bagerageje kudukiza twembi njye n'umwana. Ariko bikanga. Ariko koko Damari. Urumva nagushije icyaha cyo kubura umwana wacu koko? Akira agapotaje wirire. Akira rwose ugarura imbaraga vuba. Imana izaduha undi mwana. Cyokora wakoze guhita uza wifuse. Kandi wihanganye nakwiciye akazi. Nta kibazo. Akazi kazahoraho no mu gihe tuzaba tutakiriho rwose abandi bazagakora. Ibyo kutabaho wivuga gasira. Iryo jambo sinshaka kuryumva. Gusa uwanyereka Imana. Yambwira icyo nayikoreye pe. Umva kandi. Imana sura yishinje iki? Kumbabaza cyane sheri. Kuteze. Ubu koko kunshuka ko impaye umwana nkamwitegura nkamugurira imyambaro nkamutegurira icyumba bimaze iki koko? Yangane sheri wanjye. Maze niba uyu munsi uri hano. Yego. Umbabarire ufate iriya valize nari naguriye umwana n'imyenda irimo. Uyishyire Francine. Ashaka umubyeyi waje kubyarira ku bitaro adafite ibikoresho by'umwana maze ayimuhe. Ndabikora uko bishaka mugore mwiza. Ahubwo Disney bagiye kukubwira ko Francine na Mukamwiza baraye baje hano bagasanga usinziriye nkanga kugukangura. Yewe kuki utankanguye koko? Ejo wiriwe utameze neza Damari. Sinari kubona utuye agatotsi rero ngo ngukangure. Bazagaruke. Nibo Disney bamfashe ukuboko baranjyana. Maze banyereka akana kanjye.
Kari gafite ikiro kimwe n'amagarama 200. Kari keza gasira we. Iyo naragafotoye rero, ifoto yako ndayifite. Nibyo. Kutahinyereza sheri, yinyereka gasira. Inyereka nuko. Tamari. Mbanzo nsezeranye ko nuyibona utari burire. Mwazichize mama. Ujufuza mahoni, rukose nso kamunzo nishi nyongura mwazani. Hindi. Umukazani. Aliku, nukuri rukose nabagori weo. Niku, una hindi mkurunzi za mnejere shukuko uretzi yonjiyo. Nyine, ichaku shimisha rukose mkano anjinanje chan shimisha. Hei, mama, nazamwe mwunera mwakazi. Ariyo ma cyane rwose ubona baye umuyobozi muri kaminuza nyabura ishami ry'ubuvuzi urumva nakomeye Imana ishimwe cyane mwana wanjye ufatiye duburyo nuko wowe na ministeri uzamubirega papa rihese kuva kera namubwiraga ko nzaba umuyobozi akagira ngo ndamubeshya none byatangiye naraze rafite inama n'abacuruzi niko se ubu ngo yembe kimwana Nakwanza guhemba nzane wa muntu. Ama rwose umuntu umwihorere. Umwihorere pe. Ubu ngiriwe icyizere bama kuyobora ishami ry'ubuvuzi nari nsanzwe ntanga misomo ry'ubumenya mu. Nabyumvise. Ahuko kuzanira umukazana ubu ngiye gushaka uko nkomeza kwiga. Uteke mwana wa. Ngiye kubanza nje kwiga. Ubu nyambuye jambi. Sinakwemera kujya kwiga utabanje kurongora. Kwiga ko bitarangira se mwana wanje naburya bwa rya ariko zagenda kwiga none se kurongora byo birarangira mama wishaka ko ntagahinda mwana wanje eh nakubyaye urumwe wishaka kumbabaza ubwo se uzajya kwiga ugari ufite imyaka ingahe ko erega mama arababaye ntababarase mama wimfata ku rutugu janvi narakaye reka ngufate ku rutugu rwose nibwo wumva neza Mama wanjye rwose ntukababare kuko iyo babaye nanjye ndababara. Jambi, si imikino yo mbona abasore mwabyirukanye bashaka. Ejo bakaba babyaye. Urahari ntacyo guze birambabase. Mubyeyi rwose abandi n'abandi nanjye ni ngewe. Mfite uko ntekereza. Ubu ejo nzaguduke cyangwa se agende tutabonye umukazana cyangwa umwana wawe koko Jambi. Nkuguduka mujye hehe se ko mukiri bato. Nyamara wa mwana urakina mu bikomeye. Ah, inkoni here igihe mubyeyi. Kandi rwose mushobora kunyihutisha nkaza ntumbonye ugasanga mu minsi mike y'urugo ruratunaniye nkanditse ngatuza rwose nkitegereza neza nkarambagiza umukobwa uzambera mutima w'urugo namwe akababera umukazana mwiza Janvier mwana wanjye umwe mu bakobwa nari nizeye ko watwara ejo bundi baramujyanye uraho seka gusa uriya wumvise nta gahinda ugize Ngira gahinda kikize mama. Kwari umukobwa rwose twabyirukanye iyo mushaka rwose ndabizi ntabwo yari kunyanga. Nari kubabazwa n'iki? Nyamara rwaje jamve. Sindwaye. Umutima ukunda ndawufite. Umukobwa nkunda rwose na warahari. Igihe nikigera nzamukwereka. Ngo arahari jamve. Ariko uru mwana mabi koko. Kuki watumye mvuga amagambo menshi? Nimubo nsanzwe nzise. Ese kudasoma Nzukira kunaniye gasira Nanzu gashaka habonima Akinwereye mugenzi wanjye Koko zireka atari byo byagukemureye ibibazo Gurana ni habona we. Gurana ni pe. Ke? Umugore yakamije ngo ntagire icyo nkora ruvamo. Ariko rero ari mukuri. Ibyo mama n'umukobwa wanjye bavuga byo maruzi nabi akana pe.
nasa amafaranga yanjye. Ahantu hari abantu batumvikana ibintu byose birashoboka cyane Gasira. Mama ntiyanyeba, umwana wanjye nawe ntiyanyeba rwose. Nawe rero uravuga ko Mulisa ariwe w'ibyo mafaranga. Simbizi gusa ubu ndeba rwose nataye umutwe. Umva Gasira, nkurikije ibyo naganiriye na Mukamwiza umugore wanjye, uriya mugore nagenda uzaba usenyewe n'abantu aba babiri, nyoko n'umukobwa wawe. Ubwo nawe ugiye gushyigikira Damarisa n'umukobwa wawe? Wowe genda ukora iperereza ryimbitse mu rugo rwawe, ariko urenganira uriya mwana rwose ararengana. Maze nisomere nako tuva nkubwire, ararengana. Izo miliyoni eshatu ntabwo yari kuzitwara ziko zahawe nyina ngo zijyane muri banki. Iyo umuntu agurisha imodoka yampaye nihuta ngo ngende nyahereza Damarisa ngo yajyane kuri banki rwose. Bose bari mu rugo, mu kanya gato umugore ampamagara arira ngo agiye kwitegura ngo agende, agarutse kuri amafaranga arayabura. Yaburiye mu rugo rwawe rero, kandi abari bahari bose barakekwa, urumva. Umulisa rwose ararenganye, yaraharenganiye pe. Umugore yaraye arira abyuka azinga ibintu bye. Mbese umukobwa atinze kugaruka ngo ntagende? Ahubwo se nibarayi bo muri kwigasira? Yewe nagiyeyo nsobanurira umugenzacyaha rwose, ndamubwira nti habayeho kwibeshya amafaranga nayo nabuze nayabonye, kugira ngo rwose bamurekure. Ariko byabaye iby'ubusa, yavuze ko bazamurekura ejo. Umwana arongera ayi mu bugenzo cyangwa kukarengana? Ariko ubundi yo kumuvuganira cyane nk'aho wari uhari. Uriya mukobwa Mulisa umuhungu wanjye aramwigisha Gasira, urumva. Yewe bajya banaganira, aramuzi neza. Janvier ubwe yambwiye ngo uriya mwana mubona mu bunyangamugayo, kuburyo dushobora kwiba ayo mafaranga. Umuhungu rero nawe umubwira ahita umwe muri bariya bakobwa areke gukomeza gukuza urwango mu rugo rwanjye. Hate se kandi niwe muto nazi ko Janvier amukunda. None kumubonana n'Umulisa rero byongera ibibazo rwose. Ahubwo wowe wari ukwiye guhera kuri icyo ukamenya irengero ry'amafaranga yabo. Uti cyabo nima ariko icyo utumva ni iki? Niba umukobwa wawe yanga Umulisa cyane, uranyumva, akaba amuziza ko akeka ko yamutwara umusore bakundana, wumva icyo adashobora kumukorera ari iki? No kumufungisha biroroshye, ahubwo iyo ngiyo ukaba ushaka kuvuga ko niwe mutoni wanjye yaba ari we watwaye amafaranga ngo afungishe Umulisa? Aho nima byose birashoboka. Sinumva n'impamvu mwahisemo kugereka icyaha ku Mulisa wenyine, kandi urugo rwawe rurimo abantu benshi barenze umwe. Niwe mutoni n'umwana wanjye nirereye ndamuzi ntiyiwe. Yego ye. None se urandirira ko umugore agiye kuguta urizwa n'iki? Urumva utarobanura ku butoni? Niba uvuga ko niwe mutoni wamwirereye, ukaba uzi neza ko atiba, Damarisi nawe akaba azi ko Mulisa we yamwirereye atiba, ayo mafaranga ubwo yariye ibye se? Zikosetsa ubizi nyine? Ntabwo ubizi, emera usenye cyangwa ushakishe ukuri, ubohora inzira karengane. Ariko nemeye guha amafaranga ngo bamufungure ejo bazamufungura, babarumerekeza umfashe Damarisi rwose ahame mu rugo rwe. Amafaranga yo nzashaka n'andi rwose, urumva. Iyo modoka nzayifata nk'iyibwe nyine. Muri iki gice cya mbere na Bose Shyashya cyanditswe na Kubwimana Seraphine mwumvisemo, niwe Mutoni mwakinuwe na Mugeni Eme, Gasirabo mwakinuwe na Ndabananiye Rwema Jean d'Or Croix, Damarisi mwakinuwe na Nyirarukundo Beatrice, Francine mwakinuwe na Mukeshimana Jeannette, Umulisa mwakinuwe na Nyirarukundo Beatrice, Mukamwiza mwakinuwe na Gasibirege Antoinette, Nyirabagina mwakinuwe na Maria Cecile, Gatarina mwakinuwe na Murizaboro Marie Antoinette, Janvier mwakinuwe na Habukuwa Hyacinthe, naho uwabakiniye Habonimana ni Tuyishime Jean de Dieu. Umutoza w'abakinnyi ni Musaidizi Jean de Dieu. Ikinamico.